turifuje amahoro ku bantu bose, turifuje amahoro ku Murundi no ku Munyarwanda. Sharinga ino video ku bantu 10 nimba nawe arivyo wifuza, udashaka ko hagira umuntu apfa. Mureke gutwika isi yacu, mureke kumena ayo maraso, muze tubake aho gusenya, amahoro aruta ubutunzi bwose. Mwifuza zahabu, diyama, ubutaka, mwikeka ko bizabaha ubuzima, ariko mutazi ko ayo maraso azabasama amarira y'abatagira kirengera. Abashaka intambara nibo izohekura, amaraso y'umuntu si zahabu, umugisha si ibisasu, si amasasu, ubuzima burenze ubutunzi bwose. Iyo amaraso amenetse isi irahira, ibihuru bitwikira imibiri yabishwe, imiji irasenyuka, amajwi araceceka, abana babura abavyeyi, ninde uzabarera? Mbese mwatekereje ko bazavuka, bibaza uko bazavuga amateka yanyu? Baravuka mu ntambara, bakura mu marira, mwanya gutuma mwe, ese muranyurwa? Intambara yagutse, wowe wishaka, ese witeguye gupfa cyangwa gufisha? Iyo utwitse urugo uzaryama hehe? Iyo wishe abantu uzategeka bande? Abashaka intambara nibo izohekura, amaraso y'umuntu si zahabu, umugisha si ibisasu, si amasasu, ubuzima burenze ubutunzi bwose. Duhaguke twese tubugerimwe, duhagare hamwe, turwanye intambara, ntihakagire usagwa n'ubujiji, amahoro niyo nzira y'ukuri. Niba wumva ibyo mvuga, haguruka twirinde dufatanye twese, kuko amaraso y'umuntu si zahabu, amahoro niyo nzira